kugira amahoro n'amahirwe mwe mwese mukurikiye televiziyo ndetse na radio Isango Star by'umwihariko mwe mwese mukunda igitaramo mwe mwese mukunda umuco wacu nk'abanyarwanda mwe mwese muharanira yuko duhuza amaboko tukahuza imbaraga kugira umuco wacu ukomeze uhamye umuco wacu utaza gucuya umuco wacu ukomeze ube indashyikirwa ku isi hose ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye ndetse no mu ijuru rega tujye twemera tunageze umuco wacu mu ijuru maze twese tunogerwe kandi twishime tunanezerwe cyane ndaje ngo dutaramane nkuko bisanzwe buri wa kane ku masaha nk'aya ngaya aho dutarama tukajya muri byinshi bigiye bitandukanye ariko by'umwihariko tuba twabazaniye kenshi na kenshi umutumirwa umwe mu ntoranwa umwe mu bagize aho bageze uruharo rwabo mu gusigasira umuco mu kugira ngo dukunde umuco mu kujya du Rwanda rugere aheza kandi ruvugwe runaririmbwe niwe dutumira uyu munsi wa none rero reka ngire ntinguha ikaze uri mu majyepfo y'igihugu amajyaruguru burasirazuba ndetse n'uburengerazuba wowe uri rwagati mu murwa ndetse nawe uri muri ya ntara ya diaspora ya ntara y'ibwota masimbi nawe nguha ikaze cyane ko twabahaye ikaze tunabaha rugari ku mbuga zitandukanye yaba kuri televiziyo Isango Star kuri radio Isango Star ndetse no kuri YouTube ya Isango Star ndetse no kuri Y3 akadomo Isango Star akadomo rwa kugira ngo aho waba uri hose uko waba umeze kose uze gutaramana natwe nta kabuza uze kunogerwa ndetse no kwizihizwa n'igitaramo cy'uyu munsi ndaje ndinga bidatinya ku rugamba rukomeye intore idakangwa n'imirindi mitono mu mitingi tuyobisha nuwanesheje umubisha mu buza kuvogera rwa gasabo mutambi gicumu mu rubavu ndivugane ndakunesheje ndi umuhungu w'umunyarwanda neje ngukujyana ibwami akutenza karinga inyanza kwa rudahiko nkabinyika baza rwizihira ngabo se njya netereza uwantoje kirazira ndi umugabo utarishiti wa rushenyi ndi umuvunyi w'abashakamba ntwara umuronko kabisaragwe warase nkuraza ugahinduka umutuku ndi uwinga mayambo nye ndi nyambika nyambika inkindi y'ingabe kuko nicirwa imbogo rwa muziro nkaba ngoga bavuga imbaraga imbabaza amahanga ndi rusanganira ntambara ndi umushakamba utagira umubisha no mu mpinga y'umuvumbu navunye imarigwa manywa amaze gukomera nsigare njye ukize inkomere njyewe na rukinga mubiri ndi umuhungu wanyu umushakamba ndaje rero ngo twizihirane kandi tunogerwe cyane by'umwihariko ngo umushakamba wakomeza yabo wa ntakavuro wa gacu wa gashugi wa rugomwa wa mpirita wa bashondo bashondo wa ngoboka ngoboka wa ruregeya ruregeya wa kwezi kwezi wa kimenye wa gatatu rwahashya kimenye wa gatatu rwahashya wa kimenye wa gatatu rwashya wa naho naho wa mutuminka mutuminka wa kimenye wa kabiri shumbusho kimenye wa kabiri shumbusho wa wakabunda kabunda wa kimenye wa mbere musaya kimenye wa mbere musaya wa kagesera kagesera wa nyiragakende nyiragakende wa gahinda ikaragwe kabahinda ariho abagesera bazirankende dukura inkomoko abagesera bazirankende aho bari bifuje gukomeza kugubwa neza ndetse nabandi bose tujye twirata inzuzi wacu ariko igihe buje muri byose twese turi abanyarwanda ngayo nguko rero uyu munsi wa none nabazaniye umutumirwa umubyeyi mukunda nkunda by'umwihariko namwe mukamukunda cyane nkuko mwagiye mubitugaragariza mutubwira muti uyu munsi tuzamuzane nanjye nagerageje kandi umubyeyi impamvu mubona afite ibineza neza nuko yanyakiriye neza tukaba tugeze mu gitaramo masaha y'igitaramo umubyeyi mfite ibyiza nakuye ku mubyeyi namwe muraza kubironka muri kino gitaramo nikaza mubyeyi yego aha ni kuri televiziyo na radio Isango Star by'umwihariko twiyemeje gusigasira umuco mu kiganiro igitaramo ubwo rero tunejejwe no kuba turi kumwe nawe murakoze kuntumira yego urakoze cyane ngira nti nk'uko bisanzwe tuba twabahaye ikaze abadukurikiye ntabwo njya ntinyuka cyangwa ngo nubahuke kuvuga umubyeyi mu izina ahubwo nkoresha rya zina risanzwe nkakwita umubyeyi nkakwita mama ariko nkundire abadukurikiye cyangwa abo dutaramanye nabo ubibwire mu ijwi ryawe bwite abatureba hano aho dutaramye ku Isango Star ndabashuhuje mwese mwiriranywe amahoro naje ndi wa wundi muzi izina rye ariko kandi umukuru mu bakobwa hari ikindi se kirenze icyo kirahagije by'umwihariko
ariko buri yo twatramiye kuri radio no kuri televiziyo kuri televiziyo bari kuri televiziyo bashyizwe igorora koko barimo bakureba bakabona yuko koko ibyo Isango Star yabateguje kuva kare bibaye impamo ariko abari kuri radio bashobora kuvuga ati se atwabwirwa n'iki ko wa mubyeyi irijwe ariryo byaba byiza nanone uvuze uti ninge kanaka mu izina bwite ryawe byanarimba nyuma yaho uraza kudufasha uzi kongera ukore muri wa muhogo utuma benshi basusuruka bakanagobwa neza niyo uraturirimbiraho gace kuko agace gato kuko turi mu ntangiro ariko araho turagera tukaza kubyagura nena kwivuga mu izina se nkazanga gukura Urabyemeye ndivuge reka dusaba Imana y'u Rwanda uzakure kandi wivuze nakoze nitwa Maria Yohana yego urakoze cyane ngira nti muranogewe kandi murabyumvise neza ko nari nabibabwiye cyangwa nari nabibateguje ku mbuga zitandukanye hagiye hacicikana amafoto atandukanye y'umubyeyi turi kumwe aha ngaho umubyeyi wa twese umukuru mu bakobwa ngaye nguko wakoze byinshi bijye bitandukanye mu kugira ngo u Rwanda dufite uyu munsi rube ruri mu mitima y'abantu cyane batoya nkatwe ndetse n'abandi mwataramanye aho mwataramanye bona akarusho ndetse n'abatoya uyu munsi birabakarusho kuko turaba dutaramanye turamenya byinshi kuri wowe ndetse n'uburyo bya bindi byose dukunda byateguwe hari indirimbo yawe yitwa Insinzi uyu munsi wa none usibye indirimbo yubahiriza igihugu ndahamya nashidikanya yuko Insinzi ariyo ndirimbo ya kabiri izwi kandi ikunzwe n'abantu benshi nyuma y'indirimbo yubahiriza igihugu cyane na nyirayo arayikunda yego waturirimbiraho ntabwo byoroshye yego kuko ubundi iyo nyiteye ngira abanyikiriza ariko ndavugaho gato nanjye ndakwikiriza ashoboka urakoze yego insinzi bana b'u Rwanda insinzi cyenda ireba insinzi mu bice byose insinzi insinzi bana b'u Rwanda insinzi cyenda ireba insinzi mu bice byose insinzi ndatera inzuzi nkabona insinzi insinzi bana b'u Rwanda insinzi kandikira urakoze cyane byinshi ngira ngo muraza kugenda muyumva hari ibyo twateguye ku hanga bw'ibyuma baragenda badufasha ariko hari byinshi ukeneye kumenya ku mubyeyi by'umwihariko byibanze mu byeyi wavukiye ahagana ndi umunyagisaka kazi yego navukiye aho bita ikibungo niho kavukire kanjye uvuze umunyagisaka kazi utuma we ntangira kugira kuko numvise ibyivugo byawe yego mu gisekuru uriyo nakumvise uriyo ngira nawe duhuriye ku rubuga rw'abagesera b'abazirankende bari bambajije reka mpere kuri icyo kibazo harimo n'abagiye bambwira ko usana hari uwambwiye ko usana papa we ati ese ntaho nta sano waba ufitanye n'abagesera oya ntayo ni ya sano y'abanyarwanda dusangiye turi abanyarwanda mu wenda ngira ngo nabyo biza birafasha abo dutaramanye bibaye byiza wadufashe ukatubwira ku muryango wanyu ubwo n'igisekuru kugira ngo wese asobanukirwe ndetse n'abo muhuriye mu ku gisekuru wenda batari babizi babonereho kubimenya kuva uyu munsi yakoze ndo umunyagisakazi nk'uko nabivuze data yitwa Gacinya yego Faustine nawe yabaye mu Gisaka umutware w'Igisaka ubuganza mu Gisaka yego na mama niho yabaga noneho aka
wa Nyirinkwaya yego ya Kanuma ndagira ngo ngarukire aho kuko yego Kanuma niwe umwami yahaye Gisaka noneho akimuhaye ajya gusaza aragadata n'umwuzukuru niko twavukiye mu Gisaka so gukuruza bahaje yego ubwo abantu bari mu Gisaka ngira ngo mumenye byinshi ndetse n'abasomye ku mateka bahise bamenya byinshi bigiye bitandukanye bumvise imvano ndetse n'ukuri kwabyo cyane ko iyo umuntu abwiwe n'umuntu mukuru kandi by'umwihariko ibyo mu muryango bituma amenya ukuri kuzuye hari abantu badukurikiye bari mu burasirazuba bw'igihugu harimo Muzehe Ntambara uri Kayonza Kayonza ndumva ari mu Buganza gusa nanone hari agace ka Kayonza kabarirwa mu Gisaka niba ari Kimigongo ndakeka niba ntibeshye ariko naho ngaho ubwo abantu bari mu Gisaka by'umwihariko igitaramo ndakibatuye muri uyu mugoroba nanjye ndabashuhuje yego abe bacu muri aho ubwo turaza kwakira telefone mu masaha ari imbere na kuri 0758 8532 biraza kuba akarusho kuko baraza kuduhamagara ndetse kandi nubwo bashobora kohereza ubutumwa ntabwo turi buze kubaheza ushobora kohereza ubutumwa bwawe kuri 0758 8532 kuri iyo telefone ariko kuri WhatsApp ku rukuta rwa WhatsApp nibyo bita byoroha nibwo tuhita tubona ubutumwa bwawe tukaza kubusoma mu kanya rwose turaza gusoma ubutumwa ariko by'umwihariko reka tujye mu nganzo y'umubyeyi inganzo yawe yatangiye kuremya ibigwi ryari ntabwo nibuka igihe ariko igihe twatangiriye yego mbese uze ko nabwiye umubyeyi wanjye yari umuntu ukunda kuririmba no kwanga abana batazi kugendana n'ibigezweho si ukuvuga ibi byo gusoma no kwandika cyangwa ibi byaje by'ikoranabuhanga ariko yakundaga umwana ushabuka akamenya ko kuririmba akamenya kwivuga akamenya guhamiriza yego noneho yakundaga kutubwira ngo nituye tumenya kuririmba tutazaba ibigwari yego sinzi ubanza niba narabaye ikigwari niba naramukurikije ibyo narakurikije inama yaduhaye ariko ubanza naramwumviye yego kuko nakunze kuririmba ndabikora ndabikora ariko bidatangiriye kure cyane yego kure cyane mu myaka yacu twari hafi ya ba bakobwa batajyaga mu mazu bandi batavaga mu mazu yego ariko turi ba .com kuko nibura gusoma no kwandika twabitangiye yego tubitewe n'ababyeyi bacu bari bamaze kumenya amajyambere niwe nanjye ntangiriraho nkunda kuririmba kizamo najya aho twari mu mashuri ngakunda kuririmba nana kuririmba muri ibi bya ababikira bigisha abana kuririmba abandimo turirimba baririmbye twose najye nkaturirimba yego ariko nkagira indirimbo papa yatwigishije ya kera icyo gihe cyo aho babaga mu matorero yabo nabo muri abo bami ba kera igihe cya Cyirima yego yarayitwigisha ahubwo iyo ndirimbo uraza kuyituririmbira kugira bikomeze duhere muri icyo gihe amajwi utagira ngo baracyari yayandi ya kera nyibukije umubyeyi Muyango niwe nabwiraga ngo aririmbe kavuga ngo ushaka kungabanyiriza amasikisi ariko uratwisha ahubwo uradupfobeje ntibazongera kumenya ko twigeze kuririmba oya n'ubundi birakomeza bikaturyohera yego iyo ndirimbo yitwa ijuru sinzi ngira ngo mu Rwanda hayigeze kuba ibintu bitari byo bakajya arayihimba akavuga akibaza ati kuki inka zitagishoboka kuko urumva harimo akantu
turirimbe nubwo nayize ngo nkwikirize reka ngeregeze yego guri juru banyumuzi bakayaga mugabo guri juru ryirabinkora uri juru garije mukerezo naho gamukerezo kagacuna mpakaye imandwa yihakwe mu maboko ya rwabikobo niyo yakoze intambara nka tata no mu bigo rurandana rwose maramba ruranda kunduru mwana wandemeye nzabaza rutanga rw'intugu nini rutugamizuwe ikibuzi nka gushoka nzabaza umushumba uragiye bakwiye ikinani cy'isonga nka ikibuzi nka gushoka ari kuri juru nyamuzi bakamwayaga mugaho kuri juru ryirabinkora nzabaza rwema bahariye imihigo rugero rw'indinganire nke ikibuzi nka gushoka nzakenyera bampe nk'uyu n'inkoni mbi muture inyamibwa zishokenye zikine zihiga n'ibuga reka banze kumva mu mashyi nshimire ni ukuri umuhogo wawe ntusaza kandi si wowe wenyine ngira ngo na muyango ni uko nyiranyamibwa nawe ni uko kuko bose twagiye dutaramana ndetse na Masamba ko mu kuva muri uku kwezi natangiranye na Masamba nkurikizaho umubyeyi nyiranyamibwa nza kwa muyango none ngeze iwawe ariko mwese uratwibasiye umuhogo ntabwo rwose urasaza ahubwo uracyari mushya urakoze nanjye ndagushimiye murakoze cyane iyi ndirimbo watubwiye ko ari iyo ku gihe cya Kirima Rujugira hashize igihe kinini bacyahaga iki iyi ndirimbo icyo gihe cyari kimeze nabi nacyo nka cyagiye u Rwanda rwacu uko rwari rumeze yego hagati muri bya bihe bishize noneho urumva kwibaza ngo kuki inka zitagishoka akabaza icyivugo cy'umutware yego undi akamubaza se bite ko inka zitagishoka ariko urumva ko harimo ikintu kibuzemo yego ntabwo ayo mateka sinyazi bihagije ariko mu bisobanuro namenye ni icyo gihe u Rwanda rwari rwasaga n'ururayenze rufite ikintu rubuze ndakeka iyi ndirimbo iri mu ndirimbo zawe abantu batari bazi ntabwo bari bayizi ariko hari abayizi banayikunda banayumva bakajyana emosiyo bakanarira iyi ndirimbo ndaza gusaba ku buhanga bw'ibyuma
mu kiganiro tujye gukomeza tugirana abari yo bagenda badushyiriraho ngira ngo iki ndirimbo niyo yitwa ndumva hari kwita nyibona neza ariko kubanga bw'ibyuma baraza kumfasha kugira ngo buriya siyo hari mu ndirimbo wambwiye nshya turi buze no kumurikira abantu uyu munsi harimo dukomeza imihigo komeza ibirindiro yego kubanga bw'ibyuma baraza kugenda bamfasha ndaza ku kubagezaho icyaratuma babisobanukirwa neza ariko ikiriho nuko umubyeyi Maria Yohana turi kumwe muri studio za Televizio ndetse na Radio Isango Star mu by'umwihariko hari ubutumwa bumaze kugera kutugeraho reka abinkwakuzi twatangiranye imbanze babone yuko nkuko turi kumwe batagira ngo twabarengeje ingohe nkuko bikunda kuvugwa mu Kinyarwanda kimbitse ariko uyu yagize ati ikaze ni ukuri mushakamba muraberewe pe ariko ntabwo yambwiye izina rye ati mwiriwe neza mushakamba nsuhuriza uwo mubyeyi nkunda ukuntu aririmbana igishyika ndamukunda cyane nitwa Kirenga Lachere nsuhurize na Kirenga Fils Kirenga Fils ni umukozi wa Isango Star turakorana agubwe neza cyane uyu muvandimwe ati Isango ndabasuhuje ngaho da yebaba we muzehe gacinya niwe witiriwe urukiko rwa gacinya turagusuhuje cyane pe muraho murakomeye abazirankende ni irumva royizi umuzirankende cyane irumva royizi urakoze cyane uyu ati Kayonza ngira ngo ni igisaka kimirenge arakoze cyane yego ntabwo ari kimirenge nari kimirenge kimirenge cyari hirya igisaka cy'igihunya nicyo cyari hafi y'ubukanza ubwo urumva ko yaba ari ahubwo ari ikigihunya ati Isango tibiriwe turabaramukije cyane mutu uramukirize umubyeyi uti aho uvuka ni igisaka cya Migongo hafi na kiriziya ya Nyarubuye oya ndi mu gisaka cy'igihunya ibisaka byari bitatu yego hari mirenge yego ijya guhura n'u Burundi n'ikindi gice cy'igihunya gihura na n'u Burundi nanone hanyuma hagakurikiraho igisaka cy'imigongo igisaka cy'imirenge n'icy'igihunya n'icy'imigongo yego ni bitatu oya ati ngo numvise igisaka ndishima kuko nize hafi yacyo mami turagukunda cyane ni umuhungu wawe Kimisagara Claude yego ubwo tugiye kuza nkaho tuza kurekera kugira ngo tubanze tubahe byinshi mwongere kuza kohereza ubutumwa byinshi bamaze kubisobanukirwa ati mwiriwe Isango turabakunda cyane kandi mwakoze kutuzanira uwo mubyeyi mu gitaramo cyiza turamusuhuje nitwa Rusezera Kabeza I Kanombe urakoze cyane muvandimwe uyu nawe ati Isango Star turabakunda cyane nitwa Rudakungika n'amabandi uwo mubyeyi ni izingiro ry'umuco indirimbo ye insinzi ndayikunda cyane na sitaramano anashake abato ababibemo umuco mwiza uzira icyo nshuti nk'amaguru urakoze cyane reka nsabe kubanga bw'ibyuma kugira ngo badushyire neza mu gitaramo bazamure insinzi hari insinzi ifite amashusho nubwo atagaragara neza ariko ni insinzi rwose igaragaza FPR bishimira ko igihugu bakigezemo ariyo mahoro ariyo soko y'amahoro dufite uyu munsi aryo zingiro ry'amahoro umutuzo n'umunezero dufite uyu munsi kubanga bw'ibyuma baze kumfasha barebe rwose nakamushyiriye hafi iyo ndirimbo ubundi kugira ngo tuze kuyumva insinzi tuze kugaruka noneho twinjira mu gitaramo mu kanya turaza no kwakira telefone zanyu Bye.
byiza cyane rero nuko bimeze ni insinzi ndaza kusaba kubanga bw'ibyuma hari audio insinzi ifite iminota 6 baze kuyindebera kugira ngo ubwo turaza kuganira harimo amashusho yacu amafoto yacu ize kuzamukamo insinzi muraza kumva ku ijwi ndetse n'ubugicurangitse bitandukanye n'iyi ngiye mumaze kumva iyo ndirimbo ndakeka iyo insinzi ariyo original kuko hita wumva amajwi ameze nka ya majwi tuzi mu itorero indahemuka kubanga bwo ibyo mubaraza kugenda badufasha ariko reka twinjirire mu ndahemuka na hantu mugera umuntu akumva inuzi kazamuka ara mugera rwose ubuguzi bukazamuka ariko ntaribagirwa cyangwa ngere kure hari ubutumwa nagomba ku rwose kugira byinshi mvuga ntarabusoma ati mwiriwe neza mushakamba ni muyango tsuhuriza uwo mukuru w'abakobwa uti gumaguma uti wiyuke kumukumbuza karinganire andirimbira umutware ubwo avuze karinganire mita nibuka indahemuka yego ubwo turaza kureba muri izo ndirimbo wamuririmbiraho kumutware nkuko umubyeyi muyango yarabivuze kandi tunamushimira by'umwihariko kuba akurikiye kino gitaramo usuhuze ngira ngo ni arakumva uramugoye ariko sinzi ko mbyibuka neza yego nta nubwo nageza kwijwirye ubwo muri izo ndirimbo hari izindi ndirimbo nazo ku buhanga bw'ibyuma nubwo bazifite ari audio cyangwa ari amajwi bagenda badufasha kugira ngo baze kugenda bazihuza muri izo ndirimbo harimo izindi ndirimbo nazo mwaririmbye zikaryoha cyane harimo indirimbo yitwa Demokarasi iri mu ijwi rya umuntu ahita yumva ko ari ijwi ryawe umuntu wakurikiye neza nanjye impamvu ubwo hamwe n'icyicaro waturirimbira hehe muraho reka ntabwo byoroshye kereka kwiririmba gusa ni kwiririmba gusa aho umwanya muto kugira ngo abantu bayibuke reka mbanze ya muyango yego agace gato mushimishe kandi mwumvire kuko dukorana mu genzi wanjye yego Ngumutware ni rwagitinywe Ngumutware ni rwagitinywe Nyamutungu uzinkikwa amacumuye twara ko ngakumuya mbabarire ntabwo narenzaho kereka turi hamwe byiza cyane nawe na muyango muri byinshi waganira ubwira abantu by'umwihariko kwitorera indahemuka wahera kuki kugira ngo abana batumvise batazi indahemuka nanjye ubwanjye nuko kubera gukurikira indirimbo ntabwo mbazi nibura n'ibizingiro ry'ibanze ku ndahemuka nako ngakuzi ni byiza yego wari ukwiye kumenya indahemuka ndahemuka itorero ryari itorero n'ubu kandi niryo turahari yego turacyari na benshi ntabwo twazimye twese tore indahemuka n'abana bari bato yego n'abana bakundaga igihugu n'abana bitangaga yego twari tubarimo turi bakuru sinzi uko nabivuga binoze
indahemuka n'abana bashyizwe hamwe n'umuryango barabahuza bakora itorero riba iry'umuryango yego tubibanamo nabo nabo bana natwe turimo turi bakuru bamwe ari intore bahamiriza abandi ari abakobwa babyina natwe turi abaririmbyi kugeza gutangira urugamba rutangira yego kugera rurangira n'ubu aho turi turacyari indahemuka turacyari hamwe turacyaganira turacyavugana turi hamwe n'itorero ryari rikwiye nako kubera abana bato ndetse n'abakuru urugero n'icyitegererezo kuko ibyo bakoze byari bibakwiye yego kandi bikwiye no kuba urugero rw'abandi ubanza ntarenzaho kuko umuntu abitangiye ntabwo yarangiza igihe banatangiriye igihe twarangirije urugamba rurangira turangije natwe ariko nanone tukaba tukiri hamwe yego turi umuryango birashimishije cyane hari indirimbo nk'uko nari nabivuze ngo reke turirimbe demokarasi u Rwanda ni urwacu si turi mubyibuka u Rwanda ni urwacu ntawe tuburanya agatsinda turi bene mugabumwe inzira ni ubumwe ibindi byose byaze ejo kandi ikindi ni ukuri kuko iyo ubeshye umara inka iyo ubeshye umara inka yego ugenda uvuga ubeshya inka zigashira izi ndirimbo aho mwari muri mu buhungiro kugira ngo zihimbe mwe mu gihugu hari icyanyu aho muri mu habaye kubera kubura ikindi kubera mubaye no mu buzima butari bwiza ariko mukomeje kumvisha abantu cyane abari mu gihugu ndetse n'abandi ko ubumwe ari bwo bwa mbere ubumwe ni bwo bwari ubwa mbere byari ikintu cya ngombwa muri twe yego ko ibyo tugomba kuririmba byose byabagamo birimo inyigisho yego byabaga birimo inyigisho byabaga birimo kunyuranya n'abari inaha yego bakavuga ibidashobotse twe tukavuga ibyangombwa bikwiye umunyarwanda akwiye kumva yego akumva ko babwirwa ibinyoma hari indirimbo zo mu ndahemuka nyine yego hari aho bavugaga ngo uwo muhinzi arababeshya ngo arababeshya ngo muteme urutoki yego mushonjeshe abana muteme amasaka mutazapfa mugamiye yego twe nibyo twanyuranyaga n'ibyari inaha tukababwira ibiri byo bo bakavuga ibyo bishakiye ariko twe tukabanyomoza kandi icyavuyemo ni insinzi neza cyane umubyeyi muyango yongeye ati ntunshimirire cyane uti ibindi muzabiganira nakomeza turyohereze yarakoze turacyakomeza mu ndahemuka waba wibuka amazina y'abo mwari kumwe mu ndahemuka ndayazamo amenshi ndetse hariho abacu bitabye imana yego ariko abandi barahari watubwira kugira ngo udukurikiye cyane ko nubwo ari igitaramo tuba tunakurikiwe n'urubyiruko urubyiruko rwifuza kuzaba abahanzi b'ejo rwifuza gutera ikirenge aho mwagishyize kandi kugira babigereho ni uko bamenya byinshi cyane byinshi mu ndangagaciro zabarangaga ndetse n'izarangaga n'abatakiriho kugira ngo azaba arizo zizabafasha ejo hari imbere tuzabone u Rwanda rufite
ababyeyi u Rwanda rufite urubyiruko ruririmba u Rwanda neza ubuse ko twari nk'ama groupe atatu se bashaka kumvuga abakobwa kwabo abahungu kwabo abakobwa kwabo n'ikizami ariko ndavuga ibishoboka nabo bafite amatelefoni n'ubu baranyumva bajye banyibutsa n'abashoboka bazi imyaka yanjye aho igeze niwe ndibagirwa ndababeshya hari mukanta banarine yego hari Kayitesi Esperance hari Karigirwa Charlotte hari Mukabaranga Florida hari Shuti Ndanga hari Liberata yego si niwe kiri pagani ariko ndarizi hari Marguerite Twahirwa hari Masamba Intore yego hari John Kadogo yihangane hari Gidururangirwa yego hari ntsendebe tashakisha babugufi harimo ewe mu ndabibagirwa bihangane nta kibazo barihangana nanjye sinivuze yego ndase n'uri mu bagiye ariko turi benshi nitujya ku bagabo n'aba mu bagabo abagabo ndavuzemo abamasamba harimo Protais Murayire kandi koko wavuzemo n'aba Aimable Twahirwa harimo nyinari Rwema yabagamo yo cyane anakaringanire nkuko bamwe anakaringanire yari harimo n'uwitwaga Senasia Mukade hari turabafite harimo Badamari harimo Matru Gacinya harimo uwitwaga Kote yego ntibamumenya ariko arahari yihangane uko mvuze ntyo tuzakora inkera y'indahemuka cyane turahari pe turahari uzaduhamagare abahari tuzakwitaba yego reka ngende muza n'ubutumwa kugira ngo batagira ngo twagiye twirengagiza ubutumwa uyatinda bakunda munsuhurize Maria yazi Teresia ariko ni Maria Yohana yambwiye ko namushyira muri groupe y'abataramye bisango ubwo mbonereho no gusuhuza abari muri groupe y'abakunda igitaramo kisango mwese uyu umuvandimwe ati igitaramo ni cyiza umubyeyi aririmba neza uyu nawe ati ni Claude imusanze igitaramo turagikurikiye turabashimiye kumutumirwa mwiza Yohana turamukunda cyane mutubarize niba afite umukambwe n'abana yatubwira aturirimbire gira ubuntu nawe ati niya ndakeka nsisamaza ati ni Jiva turi kumwe Gisenyi muri kudutaramira neza cyane ni ukuri uwo mubyeyi aririmba neza cyane ni Jiva uyu muvandimwe nawe ati mwiriwe neza Mushakamba ni Pacifique Umugesera wo kwa Kimenyi ndabakurikiye ni ukuri ndabishimiye uwo muhanzi ndamukunda cyane gusa ndareba asa nk'abo kwa Kimenyi cyane cyane data ubwo ndabona yohereje n'ifoto ya papa we yego yahise yohereza n'ifoto y'umubyeyi we ngo ariko ibanga ni irihe akoresha kugira ngo ijwi rye rikomeze kumera neza uwo mubyeyi rwose ndamushimiye ibanga mukoresha ikugira ijwi rikomeza imana ntabwo yeze n'imana ikinkomeje ariko imaze kuba rinini ntabwo rikiririmba ati mwakoze rwose uyu mubyeyi ndamukunda pe gusa icyazamuhuza nawe na Muyango na Kizigenza wabo Kayirebwa ati musuhuze uti ariko ubujeni musaza wawe aracyabaho arariwe ati kibungo byiza cyane
Yego. Uyu muvandimwe ati mwiriwe mute ni Nsengiyumva Martin ndi Kirehe ikibungo. Turabakurikiye Maria Yohana muhobere cyane. Ngire ni ntibyakunda kubera turi kwirinda cyago icyorezo corona virus. Ariko vuba kizashira twongere duhoberane. Ati mutubarize uti wabaye umubikira turabakunda. Narabishatse birananira. Uyu nawe ati isango ndabasuhuje musuhurize umubyeyi Maria Yohana ndamukunda cyane nitwa Moreni Ikaruruma. Uyu nawe ati komera cyane mushakamba numvise ijwi ryawe kandi unsuhurize n'uwo mubyeyi ndi kubakurikira ndi Gisenyi turabakunda cyane natwe turabakunda. Uyu muvandimwe nawe ati Isango TV muraho Maria Yohana uti Samu akunda indirimbo yawe yitwa Ese Mbazende cyane. Ese Mbazende. Ese Mbazende ni ya nyiranyamika. Ati muraho neza mudusuhurize uwo mubyeyi wacu turamukunda cyane yari Kayitesi Kagarama. Uyu nawe ati rwose turaziranye cyane twitana ba Firati. Ati Firati uwo mubyeyi umumpere ngo censi kuko guhoberana bitemewe mba mubwiye ngo mumpoberere. Nizere ko gahunda uyibuka humura ubutumwa bwamaze kugera iyo bujya kare kare kare. Ati nishimiye mami wacu uwo mubyeyi indirimbo ye insinzi inyibutsa ibihe by'ibyishimo nubwo nari muto ababyeyi bacu bakiva Uganda batahutse irimo amagambo meza yasaga nkaho ahanura Imana ijye muturindira ni mutabazi mutabazi urakoze cyane. Ati mukomere ni nyesha gitaramo gato ya Christian Inyamirambo kurya nyuma gato ya ndakusuhuje cyane ndabakurikiye biraryoshye cyane mbwirira mamiko ari indorerwamo twiroramo ndabakunda cyane. Urakoze cyane eh gatoya rwose nawe ni umusore ari kubyiruka neza cyane ahimba neza rwose. Ati uwabura gushima ntiyabazi kunyurwa pe. Uwo mubyeyi ni inshuti yabeza akaba inshuti y'umuco Kimisagara turabakunda ni ukuri. Umudusabire atunyurire muri komeza ibirindiro. Ati ni Fabrice Kimisagara ati yese hefa ise yandikaho ko ari komeza ibirindiro. Reka mbe mini yahangaha mu butumwa kugira ngo tuze ku nyura muri za ndirimbo by'umwihariko indirimbo abantu bagomba kumenya abatari bazizi uyu munsi wa none ni indirimbo turagituririmbiraho ariko cyane by'umwihariko dusobanurire. Turaza guhera ku ndirimbo yitwa n'ubundi nikomeza ibirindiro wowe ndumva yiza. Hariho igurupe y'abana nigisha ngerageza kwigisha indirimbo zanjye. Yego. Hari ubwo twari twayiririmbyeho? Oya. Reka bariyo duheraho. Gusa mbwire abadukurikiye yuko vuba nubwo mbimuvugiye vuba aha rwose hari YouTube yitwa Maria Yohana nta kindi kintu kiri usibye indirimbo insinzi. Iyi nsinzi mwabonye niho iri iyo na twabagaragarije. Izindi ndirimbo zizajyaho zirimo n'amagambo ku buryo muzumva munasoma amagambo arimo. Dutangire dukomeze ibirindiro koko. Yego. Nshya ngo byuma ngira ngo imfashe. Ku bahanga bw'ibyuma baraza kudufasha baza kuyishyiramo ndetse banatwongere volume kugira ngo tuze kubyumva kugira ngo natwe tuze kubyumva ubwo mu gihe bakibitunganya. Turaza kwakira telefone ya 0758 832 662. Hari uwabonetse twaza kumwakira ubundi bakaza kudutegurira kugira ngo tuze kumva iyo ndirimbo komeza ibirindiro ubundi bize kudufasha na mpamvu yo kugira ngo tunanize umubyeyi. Hari ubutumwa bw'abantu b'inkwakuzi kandi ba hafi babaciye mu gikari buriya kugira umuntu ahabwe ikaze mu gikari aba ari impamvu barera bazamuka kuyumva. Ishema rishaje
reka baze kutuzamurira volume kubanga bw'ibyuma baze kudufasha. Uyu mugabo yitwa Putizo ati mwiriwe bwiriwe umubyeyi ko tumukunda cyane kandi turabakurikiye ukomeze mu dutaramire ze kudufasha kugira ngo tuze kubona volume ngo uri kubanga bw'ibyuma araza kudufasha ubundi ngende ndushaho ako nsoma ubutumwa uyu yitwa Senga bati turabakurikiye udusuhurize umubyeyi wacu Maria Yohana kandi mushakamba rwose ukomeje kwesa imihigo urakoze cyane muhumure ibyo muzambwira rwose nzagerageza kubyubahiriza icyifuzo cyanyu gisa n'itegeko hano ati mushakamba we icyakora useruka gitore pe urivuga nkumva nakugabira ndatirwa abahizi suhuriza mama wacu narinzi ko ari umukecuru ariko ndabona asazanye itoto turamukeje cyane ni ya nshuti yawe yakadasohoka niyo nizeye Amoni w'imuhanga Amoni komeza ugubwe neza cyane reka nsuze witwaga kuba Jean Felix Romario tubana hano kuri Radio Isango Star reka hari tuze ku noneho batuzamurire komeza ibirindiro ubundi mubyeyi yagenda dufasha kugira tunasobanukirwe koko witorero niwe mutoza mukuru nkuko ari umukuru w'ingabo akaba n'umukuru w'igihugu ibyo akora dufite uko tubishima abakuru nta gukomeza kwivuga ariko kandi arakora yaradukoreye arakora aracyanakora tutumvise iri mu byuma niyo hawe umwanya mutoya ariko tukumva ijwi ryawe rizamura komeza ibirindiro komeza ibirindiro gihugu cyatubyaye shema n'isheja bizeri kuranga ubona icyubahiro amahanga atinyira ubugabo maboko atanga ataganya niwe yo kabihorana nyiri ishya ry'inka nyiri inga bikingiye u Rwanda mbe banyarwanda twamunganya nde wundi neza cyane nta wundi twamunganya byo kandi koko nibyo ngira nti muririmba ibintu byiza umuntu yagize ati ikaze rwose ati mwambaye neza ati ngo ntushobora kumva ukuntu meze mu mutima kubera uyu mubyeyi pe ni umwe mu bahanzi baririmba nkarira ntaranumva indirimbo mama gusa Imana imuhe umugisha
azarambe ingoma ibihumbi none wajye yishima ntakarire nuko birumvikana emosiyonsi yego ariko ajya nishima umusore wawe yitwa Francis ati munsuhuriza cyane uti mama w'intore barabatashya turasa neza cyane urakoze cyane Francis uyu muvandimwe nawe ati nongeye kugusuhuza kandi nsuhuza uwo mubyeyi wacu atubwire uko yumva amerewe iyo yumvise turi kuririmba indirimbo ye insinzi abyumva ati ndishima cyane yego byiza cyane cyane ariko kuko numva nishimiye ko bayimenye kandi bazi ikivuga yego bazi ikisobanura n'icyo yaririmbiwe uyu muntu nawe yohereje ubutumwa nabwo ntareka gusoma nubwo ibitwenge bintanze imbere ati disi mama Yohana aracyafite umuco agira n'amasoni cyane none se sindi umukobwa yego ati mushakamba we uri intwari wakoze cyane gutumira mami umutoza wacu mu rukerereza mubwire ngo turirimbire imwe aririmba asohora abageni ngo ntayibagirwe uyu ni umusore wawe yitwa Bosco mama we iyo ndirimbo kuririmba usohora abageni ni iyihe ndavuga ngo iyo tuvuye mu nzu yego hamwe n'abageni ndavuga ngo nimurangamire umukundwa mumusanganize amashyi menshi nimumurangamire n'umwari we mwiza shengeye n'urugero rw'uburere bwiza nimumurangamire aho avuka mumuhe impundu aho yakunzwe zivuga urwunge nimumurangamire si yose ariko ijwi ryawe niba ndaryita ubuki niba ndaryita isukari niba ndaryita umuneke ibyiza byose icyo ushaka yego uyu ati muraho neza mushakamba ati ni Jeanne Rugero nsuhuriza Maria Yohana mubwire ko tumukunda cyane ubutumwa bwakomeje kuza avuga ko gukunda cyane ati munsuhuriza uti ndamukunda cyane kandi nifuza guhura nawe nakomeze adutaramire uyu yitwa Sabine ndakeka Ruwase we ati numiwe cyane yaririmbye insinzi ngira ngo wayizi ngo agira ngo naririmbye insinzi ubwo kumwe nakwikirizaga ngo agira ngo nanjye nayizeho kubera nyikunda navuga ko nayize yego uyu yitwa Nita ati murakeye gusa ababyeyi bacu bambara umukenyero neza bakitera neza natwe twabigiyeho turawambara tukaryoherwa tugiye kugaruka kuri ya ndirimbo yindi yitwa umunsi utuje turirimbireho ku buhanga bw'ibyuma ubwo turaza kuba tuyivugaho baraza nanone kuzamura yitwa umunsi utuje umunsi utuje rero hari igihe nyakubahwa perezida wa repubulika yego agira umunsi w'amavuko akawizihiza yego natwe aho turi tutashoboye kuririmba ntagashyiraho akegakiregeshwa yego ariko yiyicariye mu rugo yumva yishimye ariko yashimisha abanyarwanda noneho rero narayihimbye ariko ndongera nyifatanya na
na first lady yego bigaragara ko bafite icyo batumariye kinini ndetse nako nicyo ni byose sinzi uko nabisobanura abanza bivuga mu magambo atashotse noneho ndayihimba ariko ndabika ndicecekeya yego bavuga bishimishije harimo navugaga nuko batusubije ku ijambo ryo umubyeyi yari yamutse umwana ati gira inka kubera yego gahunda ya gira inka mu Nyarwanda yego ntangira kuvuga ko yewe ibyo mvuga bidahagije ariko umutuye Imana y'u Rwanda yego ariko hari n'abandi duhuje iryo jambo kuko ntacyo dufite twamwitura yego turirimbire ku buhanga bw'ibyuma bari kudukurikiraho barimo bagenda bayumva nuko twebwe bitakunda kugira ngo ijwi ritazamo ikitwa gusatira bidakururana ariko turirimbire none ku muhogo wawe by'umwihariko utanyuze mu bindi byumba usibye live cyangwa ako kanya ni ukugerageza yego ahandi ubwo ntibikigenda ni wari umunsi utuje umunsi utazimira nka niya tariki nziza y'urwibutso imyaka miliyari yegereje nyakugira abana yihike ku muhungu Imana irabahishaye naho babyaye umutabazi impundu zavuze zikiranya bihuza niko imbere y'amashyo yabyukurutse ngo zikamirwe umuhire wari umunsi utuje umunsi utazimira nka niya tariki nziza y'urwibutso nahabwa impundu murage mwiza murage mwiza wewe tubyariye umutabazi maze bahuza urugwiro urugo rwabo ruragendwa mu mpumwe nyambavuga imyato mbarikaneye aho ngeze ijwi ryanjye nimwe shema ry'uru Rwanda abanyu tubatuye urukundo wari umunsi utuje umunsi utazimira nka niya tariki nziza y'urwibutso mu mpumwe nyambavuga imyato naherehehehe mbese navuga iki ngo mbagezeho ishimwe ryanjye nimwe shema ry'uru Rwanda abanyu tubatuye urukundo wari umunsi utuje umunsi utazimira nka niya tariki nziza y'urwibutso uretse nk'abandikiye aho urakoze cyane ngira biragoye kuba kumugezaho ibyo mbitse reka mbaragize Imana y'u Rwanda izabaduhembereye
hari n'abandi duhuje iri jambo. Iyi ndirimbo ku munsi w'isabukuru y'umubyeyi w'igihugu tuzajya tugiye kwirakwiza igere kuri buri umwe wese, cyane ko ubutumwa burimo nuko nyine yamarira atamanuka kuri televiziyo y'ibyishimo agomba kubaho kwiyumanganya, ariko hari igihe urwana n'umutima kubera ibyishimo, kubera n'amarangamutima. Si njye njyenyine kandi n'ubutumwa hano burabigaragaza, atumuraho umushakamba suhuza umubyeyi nanjye ndishimye, namuvugaho byinshi ku bijyanye n'ibishyangano bye, ariko kandangirizaho gusa uti uri umubyeyi mwiza, Imana ikomeze imube hafi. Ati indirimbo ye ubutwari bw'inkotanyi n'ibiza gushoboka ase kuturirimbira. Ubutumwa bwakomeje kuza, ndetse hari n'abanyoreje amafoto yo kwa Muzehe Gacinya. Yego, ndaza kugira gutya baraza kuyibona. Iyi ni ifoto yo mu rugo dore ngiyi noneho inzu neza saho yego. Uyu muvandimwe agize neza aha rwose ni ku nzu neza yo mu rugo kwa Muzehe Gacinya. Kera yubatse mu 1942. Yego. Uyu muvandimwe w'umuzirankende mwene wacu witwa Irumva Loyizi, urakoze cyane rwose, agaragaje ko ari uwo mu Gisaka. Ati muraho nitwa Sandrine, ndagusaba ngo nsuhurize uwo mubyeyi wandeze, akampa uburere, akampa impanuro, Imana igikomeza kumurinda mu gihe agihumeka. Murakoze, ndi Nyagatare ndabakurikiye, umumpera izo nimero yazimaye ndaziguha. Nizanjye naramubuze, ubu nsigaye mba kuri Nyagatare, uwo ni umubyeyi wanjye. Ndishimye rwose. Iyo umuntu yarize neza abana basigara bamushaka. Ati mwakoze cyane kudutumirira uwo mubyeyi, Imana ibahe umugisha. Nitwa Irakoze Diane, ndi Kabuga. Uyu nawe ati mwiriwe neza, ndabakurikiye kandi Kicukiro. Mwakoze cyane kudutumirira uwo mubyeyi wacu, turamukunda cyane. Ese yabavuka mu kahe karere? Ngira ngo yakavuze ni mu Gisaka, yuko yavukiye mu Gisaka. Mu Gisaka uyu munsi ni muri Kayonza ndetse na Kirehe. Na Ngoma. Yego. Noneho ubutaha uzadutumirire Kayirebwa na Cyusa, turabakunda, humura rwose, abo bose ndabibikiye. Ati uwo mubyeyi aranshimisha buri gihe iyo murebye, mbona asa na nyogokuru wanjye. Iwacu ni Rwamagana. Murakoze. Uyu nawe ati suhuza uwo mubyeyi uti ungana robwa kandi ukaba icyatwa mu bahizi. Ni Fokasi Umugesera w'umuzirankende. Fokasi urakoze cyane. Yego. Uyu nawe ati nitwa Ntiziryayo Anastase, ntuye mu karere ka Rwamagana, umurenge wa Munyaga. Uwo mubyeyi ndamukunda kandi ibihangano bye n'ijwi rye ryiza. Ku banga bw'ibyuma telefone niza kuza baze kuyiduha nta kibazo, kugira ngo tuzakire tutaza kwisanga amasaha yo kuva mu gitaramo atugereyeho yo gusubika igitaramo kandi tutakiriye telefone. Timwiriwe neza bavandimwe banjye dutaramanye rwose, uwo mubyeyi ndamukunda cyane, byagera ku nsinzi bikaba akarusho. Banyita Albertine Ikarama Murakarama, muyidusubiriremo rwose. Urakoze cyane. Insinzi bankundire bajye bayishyiramo nka background, cyane ya nsinzi ya kera. Isango, alo alo, Isango, alo, uraho neza? Muraho. Ye, muri bande muherereye he? Ndi mu Gatsata ariko sinzakwivuga izina. Nta kibazo, uravugana n'umubyeyi. Nsuhuriza Marie Yohane. Yego, arakumva. Uti? Utakumbuye kuza kumusura akaguherekeza. Nzaza.
ubwo mubiziranye nzaza n'ukuri nakumenye umva nawe mushakamye karame karame ndashaka yuko uzambwirira abantu b'i Kayonza yego abantu b'i Kayonza bagashaka akaririmbo akakino twakinaga kitwa basta urakazi kitwa ngo gakino mwakinaga kitwa basta njye ntabwo nkazi ubwo mu kanya abantu b'i Kayonza baza kuduhamagara bakaturirimbira cyangwa bakadukumbuza Mariana arakazi tuzakibukiranye murakoze yego murakoze cyane namwe uya ati oh mama wacu ndamukunda cyane mutubarize iriya ndirimbo yitwa insinzi bana b'i Rwanda insinzi yayihimbye ryari ese reka twakire telefone alo alo uraho neza manje kubasuhuza isango dutari mu twakiye murakoze cyane turabashimiye muri bande muherereye yego muri kusabuje hello kripiyo zakuzwe iteka ryose tumaje kubasuhuza rero dusuhuza twabikirije mugira amahoro maje kubasuhuza dusuhuza umubyeyi wacu yego tusuhuza umubyeyi wacu arakumva rwose abatomeye cyane rero buriya ubutumwa namuha ubutumwa twamuha rwose nk'umuntu w'umubyeyi wacu ugiye kumureba uko ameze kwamubwira ati komeza inzira watangiye kandi rero ibintu adukorewe urubyiruko ruri kureba abantu bakuru abantu bageze mu zabukuru nka we barimo kumureba rwose barishimye cyane kabisa yego nawe rero mushakamba rwose ibintu nawe wateguriye nawe rwose uhita kuvanamo uri umuntu rwose utekereza neza ugerageza kugeza abanyarwanda ibyiza imbonankubone babareba mwategereje rwose kabisa natwe turabashimiye cyane byimazeyo tuza rero uwo mukecuru rwose ni umukecuru rwose ugeze mu zabukuru ariko ikintu ugiye kumwifuriza imana izamwiturire kabisa azigire mu ijuru rwose uko ameze rwose meri ari kundeba ndi umwana wawe urambyaye ariko ndakwishima cyane kabisa twari umukiza Eric mu karere ka Ngororero amen amen rwose umva komeza aho ngaho kandi inzira watangiye uzakomeze ibitanga urakoze cyane aba rero mugire umugore wa mwiza igasona barinde kandi uradutekereza urakutugutekereza urakoze kabisa imana ikurinde murakoze igitaramo cyiza ku bari kubareba bose umugore wa mwiza murakoze yego murakoze cyane uyu yabazaga ati ese iriya ndirimbo insinzi uyandika werekwaga ko inkotanyi zizatsinda yitwa Karemera igiteke wifuza ikintu cyiza yego imana ikinziramo nta kindi niyo buriya turaza gusoreza n'ubundi ku nsinzi tuyivugaho byimbitse sango halo halo uraho neza muraho neza mushaka mukomere cyane mubyeyi wacu ntambara wakoze kutuzanira Yohana Maria Viana yego rwose arakumva reka muramute mubyeyi mubyeyi Yohana karame karame korana Imana ugira ubugingo twese twese urahushwe rudasumbwa n'ikibumbiro ikibunda cyaramutse nkayitwa muramusanga nahawe na Rutembeza umutsinga w'umutaru urahushwe yasebukeye yabyaguhe mu gitunga intwaro utabura na mudatinya nk'igiterana
Nuraho nshongore baririmba. Nero Yohana Maria Diana harindi imbo ikandatu butwari bw'inkotanyi. Yangi zikwitisa ho wenda banayishireho hari kundi yero tera kuri ka kantu twajyaga dukaraga ka gatepu ndaheruka mu kibina tu kugira ngo uzayibone iyo ndirimbo yabaga bihenze hariyo bavuga ngo turabyanze guhara umufaranga ngo hongera amaraso yanjye urayizi hari n'indi ngo uruganda ruracyushye nkundirwa gutabara wewe izo ndirimbo niba mu mwasizima izo ndirimbo twazikaraga ku kantu k'agatepu kugira ngo uzakabone twaranayitizanyaga ntabwo zabaga ari nyinshi yego mundahemuka tukiri hanze rero Yohana Maria Diana turagukunda kandi mushakamba ibintu wakoze ubu uzazane uwera Florida ganye Kayireza Sisiri asigaye muzeye intambara nzitsire nigire mu ijuru yego urakoze cyane cyane rwose kandi ugize neza cyane yego urakoze cyane undahemuka ibintu uzakoze mwakoze byiza cyane ako kantu twakaragisha ikaramu kugira ngo ugere ku ndirimbo irangire wongere twaragatizanyaga cyane kandi mwakoze akazi keza cyane yego kandi icyo gihe abo ba Yohana Maria Diana bitwaga ababera ruko umuryango twagiraga nimbe mu kazi ngo tugire urukundo ishyaka n'ubutwari mugasubiza ngo tubihorane yego ahasigaye Imana ikwihera umugisha urambe ushaka karame uze ku mwaka nomero ize ejo uzazimpa ndabizi korona nicogora nagize ikigali nzakikubutu ndakeka nyemereye ko nzaguha nimero ze rwose uzase nimero ze uwo mubyeyi ni umubyeyi nkunda cyane nimero ze ndazifite aranyemereye hari akantu yavuze ko kuri Cyilima Rujugiro yego bishoboke ko Yuhi Mazima turabizi yarwaraga icyo bita amakaburo abiki gihe bo bavugira ntabwo ari irisaza umwami ntabwo asara arwara amakaburo nta narakara agira uburake yego ntapfa aratanga ntarwara araberana none icyo gihe rero mu kurwara amakaburo ye yaje gupfa Karemera Rwaka asigara ari we mwami kuko we ntabarwa no kwitonde Cyilima Rujugiro baje kumukura hakurya y'i Bugesera aho yavuguzaga ngo ajya kujugunya ubusoro kuri ibyo rwa busoro igabanya Bugesera n'amayaga yego ajya kwima ari nabwo wumva ujya wumva ngo umugore we Kabira yari yaratwikanye ya papa amuhamagara yasi agabyanga ariko kugeza igihe nyina we baramuzanye ku kivumu cya Mushira nyarenga hariya ngo aza kohereza imibavu bamuzana ariko bazi ko atari bwimi aje kwima ingoma azi ko atari bwimi ingoma yambutse rwa busoro anagamo ubusoro aho yimiye ingoma ngo aravuga ngo ntabyeratse ngo de iyo nimba kasinga ndi kumwe na Kabira yari azi ko na nyina yapfuye uwitwa Kirongoro yego ariwe wahiswe na Busepe yego rwose muramukeho tuzariganira neza yego muramukeho cyane murakoze cyane nagira ngo mubaze niba baragiye mu gitaka gutwara niba ari ku mwami Mutara Rwogera ari naho gisigo cya Nyakayunga ka Musare w'umutsinga ngo kwibyara gutera ababyeyi neza kuko Mutara Rwogera niwe wafashe igitaka ngaho muramukeho yego muramukeho neza yakoze ati yashaka kutubaza niba yaragiye gutwara igisaka muri umubyeyi ku bwa Rwogera ubwo Rwogera yigaruraga igisaka kuko n'ubundi watubwiye yuko igisaka cyagabiwe si burasa sokokuru sokokuruza ye sokokuruza ariko cyabanjwemo ko cyagabiwe yaba Rwogera sinzi undi wabagihaye hanyuma yoherwa kwayobora yego maze kuyoherwa kwayobora amateka abanyagisaka benshi bigera i Burundi benshi bagiye i Burundi muri Tanzania n'ahandi Tanzania cyane noneho baje aho azi aho bamuhamuhereye ntabwo batigendeye kureba uko byamera yego ku gihe cy'amusinga nuko aragenda rero noneho we aramanuka ajya i Burundi ashakirayo umugore arababwira ati nanjye ndi umunyagisaka yego haje tugataha baratahanira hari indirimbo twongeza umurego iyo ndirimbo twongeza umurego nayo iri mu ndirimbo uyu munsi umuntu yashaka ntayibona ariko ihari kandi nziza ifite ubutumwa iyo ndirimbo twongeza umurego
tuyiganireho ndetse uze kuyiririmbiraho abantu agatoya gusa ubwo turaba tuyiganira baraza kuba bayikina kugira ngo abantu bayumve iyo nayihimbye perezida amaze gutsinda mbese turi nk'abantu bataramye kubyina insinzi tumaze kubyina insinzi turashyiraho n'izindi noneho niyo ngiwe naririmbye uyu munsi mwiza dutaramyeho twawuhariye ngombwa muri twe apfumbatijwe ingabo y'u Rwanda birakwiriye na none n'igihe yarahiye u Rwanda kurugira imena nka yarahiye u Rwanda kurugira imena nka ngaba sogokuru mu migambi ya kigabo ngo abaruvuka rubaheshe ishema twongeze umurego intego irahazwe abawe twese tukuri inyuma yaduhaye intego sore mumbabarire ku buhanga bw'ibyuma baraza kuyikina baze kuyishyiraho gufasha kuko nyiheruka kera birumvikana mu gitaramo dufatanyije kandi turi kumwe na Rwanda Art and Decor Gallery uzabasanga kugira ngo bagukorere imitako myiza nk'iyo ubona iri inyuma yacu ni kuri 0785 4 3 ku buhanga bw'ibyuma baraza kutuzamura akavurine gatoya kugira ngo iyo ndirimbo tuyumve dushyireho cyane ubwo yego tukuri inyuma twongeze umurego intego yazwi twese tukuri inyuma korona nicogora tuzazibye yahigiye u Rwanda kurugira imena umurage wawe sogokuruzana mu migambi y'ikigabo twabaruvuka yibahesha ishema byinshi yaduha n'ingero umurava tugisha ingano ntarobanurira ku kibumbiro ingabo ye n'ukuri n'ubumwe twongeze umurego intego irahazwi abawe twese tukuri inyuma intego irahazwi abawe twese tukuri inyuma banyarwanda dukomere imana amashyi impundu zivuga ubudacana yaradukunze iranadusubije igira impuhwe nyinshi tuyimbereyeho byiza cyane rwose dukomere imana amashyi banyarwanda dukomere imana amashyi impundu zivuga ubudacana yaradukunze iranadusubije igira impuhwe nyinshi tuyimbereyeho kandi byose tubiture uw'inganzo yahinduye umubyeyi w'igihugu cyane perezida wa repubulika n'umuryango we ni ukuri umubyeyi w'umuyango
turacyari kumwe. Aravuga iki kandi? Yagize ati mumbwirire ko mubo bakuje iryo jambo barimo. Arimo. Uti komeza ubahe ibyo wari warabahishije. Ahubwo nta yindi ndirimbo. Hagati aho hari indirimbo yitwa icyicaro nayo y'indahemuka. Urayibuka uturirimbireho gato? Gatoya rwose. Mbaze kubwira amateka yacu. Yego. Twari ku Murindi twagiye mu bitaramo bya fundraising. Noneho baravuga bati bagiye kujya mu bwumvikane. Yego. Bamaze kumenya ko bagomba kumvikana imipango yabo ko bazavanga ingabo n'ibindi bikurikiraho murabizi. Noneho baraza bati shaka indirimbo batubwiye indahemuka bajya kugenda nk'ejo cyangwa ejo bundi tuyitangiriraho ku Murindi turataha dusubira mu macumbi yacu aho twabaga tuyihimbiraho ako kanya icyo cyicaro. Icyo gihe mwagendaga ni iki? Amamodoka. Twaduhaga imodoka tukagenda amayarori ya kane. Ngaho turirimbireho ku cyicaro. Cyo cyicaro cyacu gitsinze igitego duhuje umunyarwanda w'imbere n'inyuma amahoro twashakiye urutuvukamo upima kuyapinga azabisubize. Icyo ni cyo cya mbere cyabakomeshaga. Iya kane Kanama twari murarusha intambwe ya RPF ibaye iya mbere ishaka n'ubutwaruhanga buhanitse intambwe zose zemeye kubisinyira imbundu babyeyi ikobe rubyiruko imbundu munyarwanda uriho samahoro twaharani tuyagezeho. Byiza cyane. Nkunda ko mugira indirimbo zidasaza. Hari igihe tujya tuganira tukavuga izi ndirimbo urazumva ukumva yuko kuko zaririmbiwe mu ishyamba ariko uburyoshye zifite uyu munsi urabwumva uri mu nzu irimo amakaro urazumva uri mu nzu uri mu ma etaje y'i Kigali muri bwa buzima bwiza ukumva iyo ndirimbo irigeze ku mutima ukumva utareka kongera kuyumva. Ubutumwa ni bwinshi mbere yuko njya mu butumwa kugira ngo ushoboka nze kubusoma indirimbo insinzi. Nibajya bakina insinzi bacishamo insinzi mu gihe turi kuyiganiraho bajye bagaruramo ya yindi imwe rwose umuntu yumva amajwi akumva ko ari indahemuka ziri kukwikiriza. Yego. Indirimbo insinzi wayihimbye igitekerezo cyo kuyihimba cyaje none yaje ari yakangaye mbese bagiye kugenda bagenda bahagurutse bagiye bavuye mu birindiro byabo bagiye ku rugamba abana biyemeje nabanje yitwa turatashye inkotanyi z'amarere uririmbaho kugira ngo abantu bahite bayibuka reka nkubwire uzayiba uririmbira sinyishobora gakeya nta kibazo turatashye inkotanyi z'amarere turatashye inkotanyi z'amarere twagira meja Paul inkotanyi mu bahungu turatashye yego icyo gihe yari meja byari bimeze n'amateka turwamu rwacu rugeze ku mipaka ingabo z'u Rwanda zikwirwa imishwaro rwose tuti mugire amahoro turi bene wanyu yego nta kundi umuntu yagombaga kuvuga iragenda iratangiye niyo twatangiye kuririmbiraho ariko ubwo umuntu yabaga ari iwe
Niwe undiwe undiwe. Twari tutaravuye ndahemuka. Yego. Ariko aho duhuriye sose turazihuza. Turazihuza. Abavi Burundi bazana zimwe, Tanzania bazana izindi, n'abandi mu bihugu bindi. Maze insinzi zari ko rero insinzi nayo nayihimbiye iwanjye mu rugo. Nayihimbiye iwanjye ndeba maze kwihimba arindi nakurikijeho ivuga ngo nimureke mbabwire inzozi narose ubanza nazikabije n'impamo narose ngenda nambukumu yaja n'umuheto wanjye ku rutugu n'imyambi myinshi n'ingabo n'amacumu n'urwamo rwinshi n'umurego cyane ubwo mba ndakangutse itari ikibanza ukwakira mu kinyarwanda intwaramiheto barya na kara bati dutahe imyaka ibaye myinshi maze imodoka zirya n'imirizo tufurahiyoyo tunafurahe sanayo tufurahiyoyo tunafurahe sanayo mama we abasore beza byarimo imorari gusa yego twinjira abasore beza twinjira u Rwanda rwacu dukoresha siyasa dusanganywe inkota nyituga bibitero hose turarujagajaga barajijirwa nibyo ni za morale zari za morale nyuma yaho rero yari ivutse ari ubuheta yari ivutse ari ubuheta nyuma yaho buheture nibwo nahimbye insinzi yego ariko yego impamvu kuyihimba abana bari baragiye nta mubyeyi ufite umwana mu rugo yego noneho bagenda ntihagire ugaruka yego banapfa ntihagire ugaruka ngo atubwire ati barapfuye oya ntabwo byari ngombwa babaga batabaye icyabagaho cyabaga kibayeho bagakomeza bakagenda bakavansa sibyo noneho tubonye ntawe ugaruka abana bacu bashize ubwoba yego batekereza ko bagiye mu gihugu batazi batazi inzira ari twe twari dukwiye kugenda tubereka tukaba dusigaye inyuma yego noneho nibwo nahimbye insinzi byiza cyane iyo niyo nkomoko y'insinzi rero insinzi dukunda ku buhanga bw'ibyuma bajye bakomeza bashyire muri background insinzi bana b'u Rwanda rwose insinzi ihora ari insinzi iy'amavubi batsinze tubyina insinzi y'umubyeyi turi kumwe hano mu gitaramo iyo ugiye mu kizamini ukagitsinda ubyina insinzi icyo ukoze cyose ubyina nuko utaza wo mu kabari rero yego aramara gusinda rwose yishimye amaze guhaza insinzi yego yaba ahuye n'abavuze bati igitego kirinjiye none insinzi ikaba insinzi n'urwagwe rukaba insinzi hari ahantu nkunda ngo ndaraguze umutwe nabona insinzi insinzi banabo Rwanda insinzi n'abazima nabona insinzi insinzi nabo Rwanda reka nyure mu butumwa ati mwiriwe ni Freri unsuhurize uwo mubyeyi ndamukunda cyane aririmba neza uyu muvandimwe nawe ati muraho murambe nifuza kujya muri groupe y'igitaramo ya Isango Star ni Olivier Musanze rwose ndaza kugushyiramo humura uyu muvandimwe ati mukomeye mushakamba uwo mubyeyi turamukunda ni Aimable Kamayaga uyu nawe ati ndabasuhuje cyane isango uwo mubyeyi ndamusuhuje ndu umunyeshuri we muri rwa murunga Uganda yanyigishije akaririmbo kavuga ngo dore akazuba keza
nitwa Nkusi turagukunda cyane urumva yuko bose komeza kukwibuka ati muraho mubyeyi imana imuhe umugisha yadutaramiye turishima nitwa Claude Ndikagugu Claude rwose ugubwe neza she Claude rimatasika ugwaho ngaho nabonye ravyo kwa Muyango tuzahagura kano ntuza gusura Muyango ati mwirewe neza niyo nambaza irurindo munsuhurize uwo mubyeyi ndamukunda byahamye cyane nyagasaniwe muheruka nasuye inganzo ngari turahura numva ndishimye rwose umuco yarawusigasiye kandi indahimuka bagize akamaro gakomeye n'ubu nge ndabakunda n'ubwo ntarabona igitaramo cyabo bose COVID-19 nitanga gahenge bazagi kure tuze twishimane bakoze akazi gakomeye n'ubu barakomeje kandi uwiteka abakomeze ndamusabye turirimbire tunafry sana gira ngo yayumvise yego ati mwiriwe muraho banya kugira imana nitwa Olivier uwo ni mama wanjye nkunda cyane nawe arabizi ndamukunda kandi sinjidikanya na gato ko nawe ankunda kandi cyane gusa uyu munsi umbereye umwe kuko nta gihe nigeze kwishima nk'ubu mbareba mwataramye neza umubwire uri umubwire turi imfura cyane kiza cyane uyu nawati umubyeyi mami Yohani turamukobeye cyane twese twamwigiyeho byinshi kubaha gucisha make gukunda igihugu ni Karisa mwene Karisa nge wibukira cyane ku mbyino nge wibukira cyane ku mbyino indinda uyati mushakamba muraho neza ni from Florent Ntore Musanze suhuza uwo mubyeyi uti uragahorana umuhogo uzira amakaraza iyo uhogoza unyibutsa insinzi guma tugumane dutaramane mubyeyi mwiza uyu ati mushakamba muraho neza ni ngabo nziza Bonaventure Kabuga nagira ngo mbashimire kuko mwadutumiriye umubyeyi w'umuco nyarwanda mudushimire ruti turagukunda cyane Imana ibarinde urakoze cyane uyu nawe ati mwiriwe mushakamba ni Eric unsuhurize mamuti Eric inshuti z'umuco ziramukurikiranye cyane uyu nawe ati ni Diane Ikabuga ati suhuza uwo mubyeyi turamukunda cyane uyu nawe ati ndabasuhuje kandi ndabakunda cyane musa ni ndinganire yaringanije ubwari mu gihe indyarya ziringanije amabinga banyita niyo nzima strato ariko amakuru mfite nuko wigaruriye imitima ya benshi mu gitaramo ariko nyemerera ujye unsuhuza cyane ndi umutaramyi uherereye i Musanze ariko ku nturuko y'Inyanza imututu ku mayaga mbonereho gusuhuza umuryango wanjye uri imututu kandi ntibagiwe inshuti z'umuryango ziherereye Inyanza mu Nyamazi aribo mama Olivier na papa Oliva mama Oliva na papa Olive murakoze cyane Maria Yohana ndamukunda cyane hora ni nganji nange mora ni nganzo tuganze twembi urakoze cyane uyu muvandimwe ati muraho igitaramo ni cyiza cyane suhuza uwo mubyeyi by'umwihariko mwa wa uwo kabyara we ndakwinginze ubutaha uzadutumirire nyiranyame bigasuzana ngira ngo ubwo igitaramo zagisanga kuri YouTube gusa tuzongera ntango twataramanye ngo ntituzongera tuzongera mukunda byahebuje ni Kayitare Ikayunza murakoze mwamfura mwe uyu nawe ati ubutumwa bwabaye bwinshi ariko ndaza gusoma ubutumwa busoza ati mwiriwe neza ndabakurikiye ndi Kicukiro mwakoze cyane kudutumirira umubyeyi wacu turamukunda cyane ese yabavuka muka ngira ngo yahavuze ariko wagize uti ninjye gushyingira Imana izabidufashemo ansohorera umwana ahubwo nimero ze twazikura hehe uyati muraho neza Maria Yohana ndamukunda cyane Imana imwongerere uburame njye nabwiye papa wanjye ko ninkora ubukwe uzamutumira akaba ari we unsohora hamwe na Cyusa
ubwo urumva ko bakomeje ku ati Maria Yohana Mumbarize uti ubona ute ubuhanzi bw'iyi minsi ugereranyije nubwo mu bihe mu gihe cyabo ageranyije nubwo mu gihe cyabo kandi nanone umubaza uti ufite imyaka ingahe murakoze mushakamba ipacifique ugarutse kugira ngo nta mubyeyi wivuga imyaka aho murabibona ati nukuri uwo mubyeyi wacu imana imuhumugisha kandi ije imuba hafi kuko akomeza imitima y'abanyarwanda cyane ni Dani Inyagatare natwe nk'urubyiruko dukomezwa n'ababyeyi b'umuco bameze gutyo kandi tugira twigira ku birenge byabo urakoze cyane oya tinsuhuriza mama Yohana ndamukunda cyane nitwa Kibibi Berize mwene wa umwene kanyambiriri na mukaburasa Marita uti turamukunda cyane imana imuhe kuramba iteka ryose uyati ngo uwo mubyeyi ndamukunda cyane munsabira twirimbira isimbi ndayikunda cyane murakoze ni gorori yoze nyamirambo uyu nawati wakoze mushakamba isango stari mukomereza ho indirimbo za Maria Yohana turazikunda 90% 91% ati turi uburane 91.5 nkeka nk'umurongo wa radio isango stari turi mu mutara ariko ntusome ntu ubutumwa simbusome namaze kubusoma rwose mu gitaramo nta nuza tugira ati turatashye inkotanyi z'amarere twagira major uyu munsi si major ahubwo ni umuyobozi w'ikirenga w'ingabo z'igihugu inkotanyi n'abahungu turatashye ubwo izo zose ni indirimbo agenda yibuka dusomye ubutumwa twarara muri studio rwose ndabona bwose butarangira tumwire mushakamba mbwirira Maria Yohana ko mukunda cyane tuzifotozanye rwose asabye ni foto mubwira tubwira amateka y'indirimbo reka ndatu butwari bw'inkotanyi ati murakoze ati ni gisa ni boye tumushakamba turagushimiye kudutumira mu mubyeyi wacu ati turagukunda n'ukuri umutubariza afite abana bangahe ni Edimo Kimisagara murakoze cyane aho bigeze mwuko byaramwe bahagarike gusoma ubutumwa kugira ngo buke busigaye nze kugusoma ariko nibo komeza bahagarike kohereza ubutumwa nibo komeza kohereza ubutumwa birarangira ntashye nyimba arimo mwenda ati mwiriwe ati nge nkunda kuba namenyana n'abantu nkabo ati rwose ndabashimiye cyane murakoze cyane reka turekere aha ngaha ubundi mutanga ubutumwa reka twakire iyo telefone imwe nizeye ko wayifashe isango alo uraho neza urinde uherereye he wazamurijwe ukavugana n'umubyeyi indirimbo iri muri background bayikuremo alo urinde uherereye he yego yego turakumva umutesi uri mu mutara arakumva rwose yakoze bravo yego turamukunda cyane ni umubyeyi nk'abacu ibimuvamo turabikunda cyane kandi bisatwubaka yego imana ijye imuha umugisha cyane kandi mukomereze mu myaka afite urakoze cyane Imana imuhe umugisha cyane. Nawe mama. Yego urakoze. Angire nti kubanga bw'ibyuma telefone zo zihagarare kano ndabona ubutumwa butatu. Uyu ati mwiriwe ndamukunda uwo mukecuru cyane gusa izo ndirimbo nazibona gute mfasha umbwire uko nazibona. Uburyo izi ndirimbo urazibona ngire nti uyu munsi turi ku itariki ya 25. Ndakwizeza ko itariki ya kure yo kuzibona ni YouTube yitwa Maria Yohana yigiye ukore subscribe kano kanya ni yitwa Maria Yohana iriho ifoto ye ari mu monuza mu ikadre ya Afrika iriho indirimbo insinzi yonyine jyaho ukore subscribe bitarenza ku cyumweru ndakora ibishoboka byose mfatanyije n'umubyeyi n'abandi
izo ndirimbo zizaba zabonetse uzahagera uzihasange kuri iyo YouTube. Ati mwiriwe neza uyu mubyeyi Imana izamutware mu ijuru adapfuye arasa na nyogokuru wanjye rwose ampe amahirwe tuzabonane rwose. Ni ukuri ntugakaraze mu muhogo mubyeyi mwiza. Uyati muraho neza nitwa Vivine wakoze cyane kudutumirira umwiza watuzaniye umusuhuze nshaka kujya muri groupe y'abakunzi b'igitaramo urakoze cyane ndaza kugushyiramo uyu muvandimwe ati mwiriwe neza nitwa Ntwari Jacques Nyamata ndabashimiye cyane ko mwatuzaniye mami wacu aze kuturirimbira insinzi cyangwa insinzi wayumvise uyu mbutumwa ni bwinshi cyane gusa yagize ati tuze gusaba nimero yenda gira ngo ndebe ko mbona n'izina rye yonza kuribona mba ndivuze gusa yitwa Ale ati amazina ni kubwi nduwimana Ale nduwimana Ale urakoze cyane uyu ati mwiriwe neza ni Didier Nyagatare nkunda gutaramana namwe udushyiriyemo insinzi bana mu Rwanda urakoze cyane ineyo ndirimbo iraza kusigaramo nituva muri iki gitaramo ati nukuri mutubarize naho atuye atuye Kigali mu karere ka Gasabo ibatsinda urakoze cyane mubyeyi mwiza reka uduhe ubutumwa busoza igitaramo by'umwihariko ugenera urubyiruko abifuza kuzaba abahanzi ndetse n'abashaka kuba abahanzi ubihuze n'ukubona abahanzi wowe n'inama wabagira abahanzi tuzi bari mu buhanzi n'inama wagira abifuza kuzaba abahanzi urakoze abahanzi cyangwa urubyiruko abana bashaka guhanga ari abahungu ari abakobwa yego sindashaka kubanza kubabwira ngo bajye biyizera biyizere kandi icyo ashaka yego akigereho abikore byanze bikunze akora uko ashoboye agere kuri cya kintu kandi nabifatanya no kwizera n'ubushake azabigeraho yego ababigezeho ntabwo bigishijwe na benshi gikuru azi kwigana yego niba azi kwigana azabishobora ikindi niba akunze icyo kintu yego nabikore nagikunde byose bizamushobokera yego ikibi ni ukumva ngo gutekereza gukora ikintu bakavuga ngo reka ngo sinabishobora uya ntabwo ari byo ubwo ubyishe nubwo cyagaruka cyasanga warabyishe warabihakanye ariko iyo ubitekereje ukagira n'izo mbaraga zo kubikora ni ukuri n'Imana yinjira ikagutera imbaraga rwose bya bintu ukabikora ahasigaye turi hano turiho icyakunanira cyagushobera ntunanirwa kubaza turi benshi ashobora gusanga kandi bakamufasha twabafasha nicyo tubereyeho byiza cyane rero uzajye kuri yo YouTube Mario Yohana n'ubutumwa n'ibindi gitekerezo uzahashyira ndetse n'ubundi buryo bwose wahura nawe uzaba bizaca aho ngaho nibwo buryo bwiza twababwira ubundi reka tugushimire byimazeyo mubyeyi kuba wemeye amasaha agera mu masaha abiri tukaba twicaye imbere ya televiziyo dutaramanye n'abantu bari impande zose zitandukanye cyane ko bibarakunza by'inshuro nyinshi ariko iyo Imana yabikunze turataramanye muri uyu mugoroba ndagushimiye byimazeyo ndetse ndahamya nashidikanye yuko n'ubuyobozi bwa radio na televiziyo Isango Star ubushimiye tuzongera kamere nk'ibisanzwe igihe kizongera kigere sinava hano ntashimiye by'umwihariko inteko y'umuco ndashimira inteko y'umuco kuko nanjye banshimiye nanjye baranshimiye bankira mu banyamakuru bagenewe ishimwe kubera gukoresha ururimi rw'ikinyarwanda neza ikinyarwanda kinoze ubwo rero nshimiye inteko y'umuco by'umwihariko nshimira Isango Star muri rusange yampaye izi nshingano nkabigaragariza ibyo bigwi bikatuma ngera naho mbihemberwa nshimira kandi by'umwihariko mwe mwese dutaramana ngira nkaramye ngenyine ntabwo byaba byiza ubutumwa ntabubonye ngo dukomeze kwishima ko dutaramanye telefone y'umutazihamagaye rwose ndabashimiye cyane kuko icyo gihembo iyo shimwe si iryanjye ahubwo ni iryanyu ubundi nshimira uvandimwe duhorana kubanga bw'ibyuma Isaac Murutampunzi
ndetse naba kameramani dukora nabagiye batandukanye twakoranye kuva kera harimo abaganizi n'uyu munsi twakoranye harimo Hamisi harimo William ni benshi bagiye batandukanye barimo Olivier ndetse nabandi bagiye batandukanye tugenda tubana muri zigahunda Isango Star byumwe hari ko abatekinisiye mwese ndabashimiye cyane ubundi kandi nze gusoza mbabwira nti bagiye gushyiramo indirimbo insinzi nyuma yo gushyiramo indirimbo insinzi baraza gushyiramo umukobwa witwa Francine umwe mu bomotoza twaganiriye nawe ndetse akatwereka uburyo ki agenda kandagira bya birenge mu mutoza n'uburyo abihamya ahamya ibyo bikwe iyi yari radio na televiziyo Isango Star ndetse no mu buryo bwa rwo bwose wabanye natwe iki ni kiganiro igitaramo nshimira mucyo Pascal twatangiranye kino kiganiro ari nawe wanyerekereye ati gutarama bigenda gucya murakoze cyane Imana ikomeze barinde kandi bahe umugisha umubyeyi arabakunda nanjye ndabakunda Yeah.